akagari karango pe mudugudu wa Byimana ndashimira ubuyobozi bwami bwafashije mu kibazo cy'ihohoterwa nari nahuye nacyo. Icyo kibazo cyarangoye bikomeye, umugabo yari afunze, nari mfite umutungo namuzanyemo, umutungo yanga ko fatamo ingwate ngo ntunge abana, ariko ubuyobozi bwami ndabashimira bwarafashije, bwangiriye neza mu 350,000. Ndagenda baranjyana banjyana i Kigali bangurira ibaro y'350,000 ndaza ndacuruza ndunguka, bambaye umurongo mwiza bafasha mu kibazo nari ndimo. Nari mfite umwana, nari mfite ubu ikibazo cy'umugabo yari yaransize inda, inkara yari yaranize avamo umwana w'ikimuga, havuyemo umwana w'ikimuga, ibyo nabyo babifashamo. Bangeza kuri byinshi izo baro, tubasha kugura isabune, tukabasha kugura amavuta, tukabasha abana bakabasha kwiga, nawe nk'icyo kimuga kibasha kujyanwa kwa muganga mu buryo bworoshye. Rwose ubuyobozi bwami bwambereye inkunga ikomeye muri jyewe, burafasha bundera akabando, burasindagiza mu bibazo nari ndimo. Ndabushimira mu buryo bwimbi, bagize neza, bakomeje kunkurikirana ndetse baza n'aho nari ndi, barareba koko nimba ko ibyo bintu mbikora, babona ndabikora. Mbasha kwigura mituweli ubu nta kibazo, byari bigoranye kuvuza umwana, byari ibibazo bigoye, nayobotse ami nta mituweli, nyobeka ami mfite amarira menshi agera ku biki, abana baravuye mu ishuri, ako kamugaga imisatsi yaraciranye, ariko ubu ngubu mbasha kuba n'abana n'iyo nusi y'igikoma n'agasukari tukanywa igikoma. Ndabashimira rwose, ntako mutagize.